Yes, amahoro y'Imana mwebwe mwese mukurikira ibiganiro urwa Gasabo Sport ibagezaho hano n'inzu nini ni Media House hari urwa Gasabo Sport hakaba mama urwa Gasabo ndetse na Mutesi Scovia nawe n'iyindi YouTube channel wasuruka ibiganiro bimukunda badakunda hari ndabizi kwisa abantu benshi bakunda politique na sport twe hano byose tuba tubivuga gusa byakugora kumbona nkanje mvuga politique uko nyihungira kure na itinya kubi wayisanga kwa Scovia kuri mama urwa Gasabo ariko natwe ku rwa Gasabo Sport imikino turano ro kugira ngo twiganirire ku ikipe ya sport yonyine ndi kumwe na mugenzi wanjye twa Bill Clinton maze kumenyera nenda kuganira nawe ku ikipe ya Rayon Sport ese ubuyobozi bwa Rayon Sport uburiho nivugwa ko bigiye kuzaho murabona ubwiza ari ubuhe murashima iki ese abafana ibyo babakoreye murabona bitakwiye byose tuje tubigarukaho neza gatanu kuri gatanu ujya wibaza aho ushobora gukorera ubucuruzi bwawe hakonguka kandi bitagutwaye menshi mu kubona aho ukorera ufite salon de coiffure iduka ricuruza imyenda z'alimentation ndetse n'ibindi gana Muhima Investment Company Building rwagati mu mujyi wa Kigali muri iri soko rishya tufite ibyumba bikodeshwa akarusho kacu ibi byumba bikodeshwa ku mafaranga make utasanga ahandi tandukana no gukorera mu duhegeni utugane hano muri Miki ukeneye ibindi bisobanuro hamagara nimero ubona kuri screen yawe. Yego nshuti bakunzi rero mukurikira ibiganiro byacu Scovia Fashion Shop munoneho kugira ngo muyibone uraturuka kuri Rwanda Revenue hari akarenge kanditsemo Scovia Fashion Shop muri Mike ako karenge kari mu ibara ritukura urebye hasi ibara ritukura ribona harimo nimero za telefone wahamagara ako karenge kanditsemo Scovia Fashion ugakurikire kare kujya mu iduka ngo pi kuri wowe ukunda kwambara bya gisirimu kabirwa gana Scovia Fashion House muri Scovia Fashion House urahasanga amashati meza y'abagabo y'ubwoko bwose kandi ya original tunabafitiye amapantaro ya original kandi akomeye muri Scovia Fashion House tunabafitiye imyenda myiza y'abakobwa n'abadamu itandukanye Scovia Fashion dukora mu nyubako ya Mike winjira hakorera Rwanda Revenue ugakurikira kanenge kandi zo Scovia Fashion Shop kakugeza neza udukorera kuri ubu kandi tufite umwihariko uko dufite atoriye ibadodera modori zose mwifuza ku bindi bisobanuro uhamagara kuri 07/74/48/483 cyangwa se 07/08/85/84/084 Scovia Fashion Shop style with us reka rero mperezi kaze mugenzi wanjye Bill Clinton umaze kumenyera Bill wongeye kwirirwa wiriwe neza bwana Jide meze gute se iwa ni biro ni sawa ndasengiye kabisa urasengiye ariko mu Rwanda ufani he bana eh agena ite crime fana mezese murabizi mwese ohe mu Rwanda ndorobambye urubambye ngwe ndumva nta utanye ndumva nawe uri muri babanyamakuru b'ibisambo oya ntagari ubusambo kubera ko football yo mu Rwanda ntagari ibintu wena navuga ngo nakuze mbikunda cyane cyangwa se nyine ku buryo biko attractinga urabizi kuva mu ntara n'ibyo byose football yo mu Rwanda nyine uba ukurikirana iyo wumva cyangwa se bikeye nyine ubasha kureba none nka za Rayon Sport ahantu wari wituriye za nkirenye kuyireba kuyirembana nk'ubu n'ubu batangiye kuyibona ugeze urumva nyine ni Gatare Sanese yaje 2015 kamwe mu bantu bari batarajya kureba Rayon Sport cyane so urumva rero nyine ibyo byose kubikuriramo kwisanga uri muri football n'ubundi yikunda birimo kuvugwa hirya no hino ibiki byose byatumye nyine bitankurura cyane kuba nakunda football yo mu Rwanda gusa bitewe nuko Kenisi yaje uburyo ki yahinduyemo game uburyo ki nyine byamamaza ibintu bye cyangwa se nyine gasugiye uburyo ki yayikundishije abantu nibyo yagejeje kuba yakora bikeya navuga ko ariyo mpamvu iyo umuntu ambajije ngo ufaniye mu Rwanda mvuga ko mfana gasogi ariko si ukuvuga ko uri umukunzi wa Kenisi kurenza gasogi ahubwo ko navuga uburyo bakoramo ibintu byabo ubwo ni Kenisi ubikora hanyuma kuko ukunda Kenisi ukavuga ati reka mukunda n'ibyo subona kumukundana n'ibyo ya ahubwo ikipe nyine uburyo ki ba branding nyine uburyo ki bari
bari basa naho bari professional ugeranyije n'abandi bose n'abandi kandi nyine bite ni equipe noya kuba ari equipe noya ikabinakora ibintu byabo professional ni n'icyo navuga ngo nabyatumye ya kuntu ni edakara nubwo Kenisi yambeye bizashyo yabo biri ku rwego rwo hejuru zari equipe yose igiye kugurana na Gasongi Kenisi yambeje kunzana n'umutoza birangira atamuzanye indese wa umuzungu kazi umuzungu kazi riye nari imparyamye nagombaga kubandikanombe mu bajya kumwakira Ngaye nguko rondi kumwe na Biru tugiye kwiganira ku ikipe ya Rio Sport. Rio Sport ayo ana makuru bari Donido ntigiye makuru. Murera. Ubu rero abantu bamaze igihe kinini cyane bumva amatora ndumva nta nubwo aragera kuko ari mu mezi. Nagaragera mu kwezi kwa 11 nko kwa 11 cyo kwa 10. Bitade yabivuze. Aha. Ariko campaign yaratangiye kuvuga abantu batangiye kugaragaza impande bariho. Bamwe ati Jean Fidèle ntabikombe yaduhaye nubwo atubaye neza ko nabikombe abandi bati Jean Fidèle nahagume kuko Rio Sport ya mbere yabagamo abantu y'ibisambo nubwo babitwaje ko bafite amafaranga ikipe ntiyemeraga kugiye bitandukanye na Jean Fidèle Bill Clinton niyo nagira nkubaze wowe ikipe Rio Sport yahashize uzi niya Jean Fidèle uhuru ubona bitandukanye ubibona ute ubisesengurute na waba ushyigikiye ko Jean Fidèle akomeza cyangwa agende haze bamuvunyi Paul babanje bo hari impamvu hari njye hari uryo bubiri nyine umuntu agomba gutwaramo ibyo bintu by'ikipe ya Rio Sport yaba yabanje ndetse ni hari kugeza akanya icyambere cyo abantu abareho hose bari byanzwe bikunze bashimira Ritadi bitewe naho yakuye ikipe naho yagejeje yasanze ikipe itagira hibarizwa ikipe ayihereza umurongo ubu ngubu ifite hibarizwa ifite ibiro ifite yagiye ifungura uburyo bwinshi navuga ngo yashyize ikipe y'abagore byose nyine urebye uburyo cyagiye afasha ikipe ya Rio Sport kuba yakwibrandinga mu buryo bwo kubiharira hano mu buryo bwo kuba noneho yabyaza umusaruro cy'ikintu cyo kwitwa Rio Sport kubera ko Rio Sport yari hari n'ubundi tubizi ko ariyo ikipe igira abafana benshi ariyo ikipe ikunzwe cyane ariko ari ikipe itagira ibarizwa itagira ikintu cyayo umuntu ashobora kuba yavuga ngo ikingiki ni cya Rio Sport mu Rio Sport wese yagitunga cyangwa se yagifata kikabasha kuba cyagira gute cyatunga ikipe muri rusange ibyo byose yaraje abihereza umurongo uwo bigenderamo yaraje afata Rio Sport idafite ahibarizwa ayihereza umurongo wo kugira Rio Sport ibarizwaho kuko akanya ugize icyo ukenera ufite aho wakura Rio Sport yego ugize ibintu bya Rio Sport cyangwa se ibikorwa bya Rio Sport wabona aho ubikura byoroshye yego so navuga ko nicyo kintu navuga ngo kitandukanye na Rio Sport ya Ritayadi na Rio Sport ya mbere yaba ya Muvunyi ya Sadate ya ba Prosperi bose ni bari bahari yego bafata amafaranga bagashora muri ekipe ikaba wenda yana gutwara ibyo bikombe ari nacyo kintu barimo gushinza Ritayadi gusa nanone gutwara igikombe ari ibintu bitarambye nta kizere kiba gihari cyangwa se ntago biba ari ukubaka ekipe aka kanya tuvuge Ritadi aramutse agiye hakagaruka abo ngabo bifuza ko baba bagaruka muri ekipe Rio Sport cyangwa se abo n'ubundi bayinyuzemo ba Prosperi baramutse bagarutse agashora amafaranga n'ubundi muri Rio Sport aramutse agarutse n'ubundi agafata manda y'imyaka ine agatwaramo igikombe kimwe cyangwa ibikombe bibiri iyo Rio Sport akayijugunya hakaza undi bwo agatangira kuri zero bwo icyo gihe ni iki yabafashije Rio Sport muri rusange twaza gusangana na kimwe ariko aka kanya nubwo Ritadi yava muri Rio Sport akagenda umuntu wese waza muri Rio Sport afite umurongo yaza asanga muri Rio Sport afite n'umurongo yaza agomba gukurikiza asanze muri Rio Sport kugira ngo ibyo asize n'ubundi bizaze bisanga cyangwa se uzaza wese muri Rio Sport azaza akurikiza ibyahasanze aka kanya aya makipe y'abasosiyozi ahantu hakomeye cyangwa se y'abafana iyo Bayern Munich iyo Barcelona iyo Juventus aya makipe nyine y'abafana tuvuga ngo ni amakipe y'abafana abafite karica cyangwa se umuco buri muntu wese uje muri iyo ekipe agomba gukurikiza cyangwa se agomba kugenderamo ariyo mpamvu tuvuga ngo Negesman bamujije iki muri Bayern baramubwiye ngo ibyo Bayern dukina cyangwa se ibyo Bayern ikora ntago ari kurimo kubikora genda Koman muri Barcelona bamujije iki yaraje akora ibyo ariko baramubwiye ati Barcelona tugira uburyo bwacu bw'aba Barca umwimerere wacu iyo utawukurikije ntago bikunda rero na Rio Sport
ni ikipe nyine kugeza akanya retard wenda nubwo atarubaka nyine ibiri kuri tapi vert byo umuntu wese yareba akareberamo Rayon Sports ariko mu buryo bw'ubuyobozi mu buryo bwa management afite ibyo amaze kwimika buri muntu wese uramutsuje muri Rayon Sports yakwifuza gukomerezamo kuko naba ngaba ndabizi ko aho bari hose aba bayinyuzemo bishimiye uri ki Rayon Sports irimo kuyobora nubwo wenda itaratangira nyine ku deliveringa byayo no byo kukibuga ariko se noneho nimba Prosper yaraje gacinya kaza bande bose bakaza ariko nubundi ibyo bakoraga muri Rayon Sports burumwe nyine akaza gakora ibyo ashatse aka kanya baramutse baje umwe agafata amanda imwe ariko akagendera mu mujyo bamaze guhereza Rayon Sports tuvuge ritaye aka kanya naramukashyizeho uburyo cyo gukorokirita cyangwa se bwo kuguramo abakinnyi muri Rayon Sports bugafatisha cyangwa se bugahama nyine bigatangira no kubyara umusaruro mukeye aramutse avuyemo hakaza undi muntu agakomereza muri ibyo bintu agatanga ibikombe ariko nubundi ya Rayon Sports uburyo bw'imiyoborere bukaguma buhamye uburyo niyo yaza nawe bikamunanira undi wazaza wese atazakenera kugira ibyo akura mu nzira byubatswe n'uvuyemo byananiye kugira ngo noneho we agire nawe ibindi yubaka ahubwo nimba akakanya tumaze kubaka uburyo bwo kuyobora uje wese muri Rayon Sports akagendera muri ubwo buryo icyo gihe nananirwa kuderivaringa cyangwa se nananirwa kugira ibyo atanga uzamusimbura cyangwa se uzaza gusimbura uwo muntu nawe azaza agendere muri wa murongo twashyizemo uburyo bwacu tugomba kuyobora ibintu ariko noneho we agire innovation yongeramo ariko adasenye ibyahasanze nicyo kintu ubona gisa naho kigora ibintu football muri mu Rwanda yose abagaragara ndeka kuvuga ngo mu makipe amwe namwe football mu Rwanda yose Ferwafa izana umuntu akayobora manda ye yatandukana nayo uje agatangira agasenya system yari iriho kananye izana ibyo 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 ubuvanyeho nawe akajyana nabyo hanyuma nawe agatangira ibye niyo mpamvu nimba yahawe manda y'imyaka ibiri arayobora manda y'imyaka ibiri ariko na iyo myaka ibiri nirangira ibyo yaramaze gukora muri iyo myaka ibiri byanze bikunze ntago haburamo ibyiza bikeye so rero ibyo byiza yaramaze gukora nabyo barabisenya bikajyana nawe uje nawe agatangira bushyashya nawe iyo myaka ibiri ibyo azakoramo bibi n'ibyiza nabyo nagenda azajyana nabyo ariko reka tuvuge ngo hariho uburyo buhamye uje akayobora imyaka ibiri ye yego ibyiza n'ibibi bye byose bakabyevaro nyuma yuko manda yirangiye bagakomezanya n'ibyiza yari afite hanyuma wa wundi mushyashyuje agakomereza kuri ibyo bikeya mugenzi we yari yarahereyeho ibyo ni ikintu cyiza umuntu wese ashobora kuba yakwishimira so Rayon Sports rero nayo uwaza wese aje gusimbura retired baramutse banakoze n'amatora akaba yagenda cyangwa se bakabona umusimbura we cyangwa se nyine agatsindwa yego igihari nuko uwaza wese buri murewe wese yakwishimira ko akorera mu buryo bw'imiyoborere retired yaramaze gushyiraho akagira ibyo yongeramo of course byamunaniye barimo kumushinza ariko ntasenye ibyo retired yakoze ibyo ni ibikombe yego ibyo ni ibikombe ariko ari nuwaza akavuga ngo ntabwo kandi nkuko ari bivuze mu Rwanda kwemeze yego ndashaka ko retard agenda akibagirana n'ingoma yose akavuga ati ntite ku byiza akoze nanjye kanze system yanjye nzubaka ibyiza byanjye hatuba tazajyaho banamunyurira ngo uri mu birenge uri mu mavuta atara yawe ibingi ukoranira retard wabitangiye abantu benshi tuzana mu Rwanda si muri football gusa no mu zindi sector usanga umuntu iyo gusimbuye ashaka gukubura nta kantu kayikira aho ngaho ibyo rero nibyo birimo kwica football yacu na gapingana ndi muri Kivu Sport ndi Juvenal maze kubaka Kivu Sport ihanganye imyaka igera kuri ibiri ihangana n'ikipe ya PL tukagera kuri rwa rwego nyine tuvuga ngo tugeze kuri final stage ariko ugasanga tubuze utuntu dukeye so iyo tugeze kuri iyo level rero usanga umuntu nyine uje mu mwanya mushyashya arifuza ko Juvenal yakoze ibi nibi ariko se ndamutse mbisenye byose nakora ibyanjye yego umuyovu ntago yankunda kurusha Juvenal ujya wibaza aho ushobora gukorera ubucuruzi bwawe hakunguka kandi bitagutwaye menshi mu kubona aho ukorera ufite salon de coiffure iduka ricuruza imyenda z'alimentation ndetse n'ibindi Gana Muhima Investment Company Building rwagati mu mujyi wa Kigali. Muri iri soko rishya tufite ibyumba bikodeshwa akarusho kacu. Ibi byumba bikodeshwa ku mafaranga make utasanga ahandi. Tandukana no gukorera mu duhegeni
utugane hano muri Miki. Ukeneye ibindi bisobanuro, hamagara nimero ubona kuri screen yawe. Yego nshuti bakunzi rero mukurikira ibiganiro byacu Scovia Fashion Shop munoneho kugira ngo muyibone uraturuka kuri Rwanda Revenue hari akarenge kanditsemo Scovia Fashion Shop muri nyubako ya Mike muri Mike ako karenge kari mu ibara ritukura iyo urebye hasi ibara ritukura ribona harimo numero za telefone wahamagara ako karenge kanditsemo Scovia Fashion ugakurikire kare kujya mu iduka ngo pi kuri wowe ukunda kwambara bya gisirimu kaberwa gana Scovia Fashion House. Muri Scovia Fashion House urahasanga amashati meza y'abagabo y'ubwoko bwose kandi ya original. Tunabafitiye amapantaro ya original kandi akomeye. Muri Scovia Fashion House tunabafitiye imyenda myiza y'abakobwa n'abadamu itandukanye. Scovia Fashion dukora mu nyubako ya Mike winjira hakora Rwanda Revenue ugakurikira kanenge kandi zo Scovia Fashion Shop kakugeza neza udukorera. Kuri ubu kandi tufite umwihariko uko dufite atoriye ibadodera modeli zose mwifuza. Ku bindi bisobanuro uhamagara kuri 0794 280 483 cyangwa se 0788 585 284 084. Scovia Fashion Shop, style with us. Mu ikipe ya Kiyovu Sport Juvenal washatse kumusimba ashatse kugendana kumukuraho nibyo byose nibyo navugaga urumva nyine ikintu kibyica usanga harimo agapingane mu byo bakora byose. So rero iyo hajemo agapingane niho usanga byanze bikunze nibyo bari gukora neza ubikora nabi kubera ko nyine urifuza ko mugenzi wawe ibyo yakoze byakwibagirana ariko izina rya reka baryo rikomeza. So aricyo navuga ngo wenda Kiyovu Sport urugero twadutanze nyine waje gusimbura Juvenal yagerageje gutandukana n'ibyari bihari byose bya Juvenal ariko byaramunani ikipe arushaho kuyisiga habi. So rero iyo uramutse ugerageje gukomereza mu byiza umuntu yasize nibwo noneho ugakosora ibibaho nibwo mukora mugira umusaruro mwiza. So rero navuga ko kuri Rayon Sport nicyo kintu kinini gihari uwaza wese amusaje muri Rayon Sport akifuza ko we izina rye agomba kuryandika ahereye kuri zero azaba ashubije Rayon Sport inyuma imyaka ine Juvenal yaramaze. Jean Fidel Juvenal sinzi impamvu arimo kugaruka nimba ari yego ritadi imyaka yaramaze yose yaramaze kugera ahatereka Rayon Sport. Umuntu wese rero aramutse aje muri Rayon Sport akifuza ko ibya Juvenal byose byibagirana mu mitwe y'abareyo ahubwo we ibyo agiye gukora akaba ari byo bijyamo nuko yabafashe Rayon Sport akayisubiza inyuma imyaka yose ritadi yaramaze kubaka. Yego ariko aramutse aje agafasha ritadi mu byo yakoze byiza nimba yarageze kuri 75% akaza haranira ko 25% ibura ari agomba gushyiraho nibwo Rayon Sport izaba Rayon Sport umufana wese yifuza. Ariko nanone naza agasanga nyine iyo 75% akavuga ati ngiye ndashaka guhera kuri rimwe nange kagiye munsi rwose nkagira ibyo nubaka nuko nyine azabama asenya Rayon Sport y'iyo myaka yose bamaze. So rero navuga ko igihari nuko aka kanya Rayon Sport umufana wese icyo yakaba yifuza yego murifuza ibikombe murifuza kuba mwagira success murifuza ibintu byose ariko ikintu gihari cyo nuko ibintu by'ibikombe nimba mwifuza ibikombe bihoraho ibikombe by'igihe kirekire nuko ibyo n'ubundi bizuba ku gihe kirekire ntago ari ikintu n'ubundi reka n'ubundi ni mwifuza ko Sadate agaruka akabereza igikombe kimwe mu myaka ine ibyo bintu se bwo bizabashimisha nta nubwo bayibura ariko se noneho nimba mufite amahirwe yuko ritada ashobora kubaka ibintu ahubwo abo bantu bagashobora kuza bakamwunganira noneho mukajya muvuga ngo byibuza buri myaka itatu dufitemo ibikombe bibiri icyo ntabwo ari ikintu cyakabaye cyiza cyo kwishimira aho kugira ngo n'ubundi mwifuze ko Prosper cyangwa se undi wese yaza muri Rayon Sport agangana n'iya APR akaberezamo igikombe kimwe mu myaka ine cyangwa ibikombe bibiri mu myaka ine akagenda iyo APR n'ubundi yizahoraho ibyayo byo mu Rwanda yarabisimentinze izahoraho pe irubakitse rwose muzahangana nayo mukoremo kabiri mukoremo kangahe hari kigumiwe ariko se noneho ko muri mu mujyo mwiza wo kubaka ikintu noneho gishobora kuza kigangana n'iyo APR igakoramo rimwe mugakora mirindi ikoramo rimwe mukora mirindi kubera iki atari cyo byibuza mwakabaye muvuga ngo reka turebe imbere
Apana kureba bya none. Yego. Nuvuga ngo duhereke igikombe 2017 ngo turagikumbuye ngo reka haje hundi muntu aduhereze igikombe kimwe nubundi uwo muntu naramukavuyeho mukongera mugatekereza gukubaka ibintu. Nubundi muzongera mu mare ya myaka mwari mumaze mutagitwara. Ariko none nimuvuga ngo ibyo tumaze kugeraho cyangwa se ibyo turimo kubona arimo gukora ni ibintu byiza reka tumufashe. Tumujye inyuma tumushyigikire noneho ibyo arimo gutegura bizagera igihe cyo kubyara umusaruro tutakivuga ngo turavuga ngo turashaka igikombe kimwe mu myaka cyangwa turashaka umuntu uza kuduhereza igikombe kimwe umwaka umwe ahita yigendera ahubwo muzaba muri noneho mu kintu cyo kuvuga ngo umuntu uje araduhereza igikombe imwaka umwe imyaka ibiri imyaka 10 dufite igihe kirekire cy'imyaka 15 cyo kuvuga ngo imyaka 15 byanze bimunza tuzakoramo ibikombe bibaye bikeye ibikombe bitandatu so rero icyo ibyo ngibyo nibyo buri muntu wese uri muri Rayon Sports yagakwiye kubatekereza kuruta gatekereza ngo retard mu kwa 11 niyimamaza nako tuzamutora none hari sagaze byazibaho mu bantu Rayon Sports ukuntu yavanwe mu maboko y'abarabagabo nakubwiye ba muvunyi ba Prosper ba Sadati nabagacinya urabyuka 2020 haza saga zuko ngo ari mu ngabo ngabagambanira igihugu urabyuka byavuzweho noneho urwego ubwo nurwe RGP urw'imiyoborere ruravuga ruti noneho twebwe reka twinjiremo tuyishakire ubuzima bwiza kuko ishinzwe n'ubundi abaturage mu bisanzwe ko bagira ubuzima bwiza yego Jean Fidèle yinjira atyo ariko manda ari kugana ku musozo abantu urumva hirye none bavuga ngo harabatashyigiye Jean Fidèle bifuza ko bagaruka ariko se biriwe nkubajije abo bagaruka ibyo bashinjwaga ko bagihari bazi ko byakosotse ese nk'uburi yo sport deka twemere ko Jean Fidèle byemewe katato katadakomezanya none hana GB reka tuyivuge kuko niyo ibiri inyuma ikongi kavuga iti noneho babandi twabonye nubwo mubashaka ntago bikosoye reka tubazane nuko twazanye Jean Fidèle cyo ntago wabo bibona nkingaruka abafana bare bagumya kugenda babirenganiramo byanze bikunze reka ngira ikintu nibariza bareyo bose aho bari babanze bagitekerezeho bajya kuzana retired abo bayobozi bari bari cyangwa se abo bayobozi ubu ngo barimo kuvugwa koko bose bifuza kwigaruka mu cyo gihe Rayon Sports ritadi yasanze akakanya ari harakakanya abo bantu bose bakwifuza kuyijyamo oya igisubizo cyariwe igisubizo ni hoye kuko nubundi cyo gihe ntago bifuza kuyijyamo cyane ariko akakanya kuko ari Rayon Sports imaze kubakwa imeze neza hari urwego imaze kugera abantu bose barayishaka niyo mpamvu ubundi muhore neza uvuga ngo iyi Rayon Sports namutsanyije mwakira amafaranga yamereza umusaruro propaganda ngiri mu banyamakuru sewe nta mu president muri fitu watanye kuganiriza ngo tangire umvuge neza oya je ngibyo nago nabijyamo icyo umuntu yego byanze bikunze ibyo bibabihari cyangwa se hirya no hino birahari ariko nanone nago akwirengagiza ko hari kuri nyine hari ubundi hari ibintu bibiri biba muri football cyangwa se abantu bagomba kwitaho hari iri yarite na clarity umuntu abantu bagomba gukora so rero reka ibyo bindi byose tube tubyirengeje tubanze tugaruke kuri iki kibazo nimba icyo giye koko Rayon Sports yari mu bibazo bibi cyangwa se ari ibibazo byayo byari byinshi kubera icyo abantu bose nta numwe wifuzaga kuba yaza ngafate umwanzuro avuga ati Rayon Sports ni yanje reka nyishete nyikure muri uru rwobi ariko aka kanya kuko imeze neza hari umuyoboro uri uhari nyina uhamye iri kwidembe rwose buri muntu wese aravuga ati iyi Rayon Sports byanze bikunze nyigiyemo nkatwara igikombe izina ya mpereza cyaba ari ikintu gikomeye cyane ni boost nziza ariko ikintu nyine cya kintu kigora abantu benshi cyangwa se kizagora abantu benshi ni ugushyira hamwe kumva ko igo yawe uyishyize ku ruhande ukubakana na mugenzi wawe aribwo mwakora ibintu birambye kurusha gukora ibyawe wenyine kwariyo ngo ibyo ntibibayo ibyo ngibyo rero kuba bitabayo nicyo nyine kizatuma Rayon Sports izahora nguje bashaka ngo mbyisimame nizahora ari hese hejuru rero nka Sadati kugira ngo ajyeho ikipe ayihoye na Muvunyi yego noneho Sadati we kujyaho Muvunyi yamukoreragamo cyane abyo byazuye n'amakimbirane kuvuga ngo ninde perezida ninde uyoboye wowe iki niki ariko ku ingoma ya Jean Fidèle Jean Fidèle arohejwe ariko arabwirwa ngo mu gihe cyose uzemera bakagukoreramo abagabo bakaza bakavuga ngo reka batange imisanzu ku mugaragaro iki bazakwibagiza ikipe baguteranye n'abantu impamvu Jean Fidèle afunze kona zose aravuga ati ntabwo nzabuza umuntu gutanga imisanzu ariko imisanzu itumiza itangazamakuru na mikoro ngo ubone ko watanze imisanzu yego aba baravuga nabo ati ntabwo tubishaka niyo mpamvu Jean Fidèle mu kibuga ahagaze ubumwe
Niyo mpamvu rega Jean Fidèle yabivuzeho ejo bundi bari mu bagiye Nyanza muri wa mwiherero utaravuzwe ho muri wa mwiherero match generation ngo ntawe yagiye match generation cyo si musiga yuko bitandukanye generation yaravuze ati nimba abariyo mwese mwifuza ko Rayon Sports ikomera muzantore ariko nimba mwifuza kubura Rayon Sports muzatora undi muntu umuntu wenda ashobora kubyumva akavuga ati no gushaka amajwi yego ariko serika turebere hamwe ko tubizi neza ko byanze bikunze umuntu wese wajya muri Rayon Sports cyangwa se ibintu by'iwacu nta professionnel ibamo umuntu aje agasenya ibyo Rayon Sports akakanya yari imaze kugeraho cyaba ari ikintu cyiza kuri ekipe umuntu wese yavuga ngo hoya kuko aho iri ubu ngubu barahishimira cyane rero gukorera hamwe niki bizafasha Rayon Sports ese abantu bose bibaze Rayon Sports ahira kakanya iramutse ibonye ayo mafaranga cyangwa se abo bantu bose baje bagafatikanya Rayon Sports igatwara ibikombe byibuza nka bitanu cyangwa se bitatu yikurikiranye yego icyo gihe Rayon Sports uburyo yabikomeyemo ntiburuta uburyo yakomeramo haramutse hajemo umuntu umwe agatwara igikombe kimwe akagenda cyane rero ibyo ngibyo nibyo nyine umuntu yita gufatikanya cyangwa se kubaka ikintu gikomera kubaka ikintu kigomba gukomera aka kanya nimba twabonaga ko uburyo bwose leta yarimo gukoramo ikintu kirimo kumugonga n'amafaranga aka kanya shampiyona cyangwa se ligi ubwo yagiye kwigenga ikabiteganya ko byibuza nibigenda neza umwaka utaha ikipe ishobora guhabwa hagati ya miliyoni 500 na miliyoni 700 iyo Rayon Sports niramuka ikimuye cyangwa se ayo mafaranga yinjiye ikagira ibyibuza bimwe by'ibanze ibasha gukemura kongera abatera inkunga Rayon Sports ifite kongeraho n'uburyo kintu no bamaze gusobanukirwa ikintu kiri marketing cyangwa se ikintu cyo gucuruza mu buryo bugezweho ntibagisesagura iyo Rayon Sports niramuka ibonye amafaranga akavuringa ibibazo byose bafite iyo Rayon Sports ikubaka imikomerere yayo ikubaka impande zose zishoboka wakanye nimba ritadi yaravuze ngo abatoza baratubeke tugura abakinnyi badakomeye bakaba batekereza buryo cyo kubaka ikipe ikomeye cyangwa se mu buryo bwo kubaka scouting uburyo bazajya bareba abakinnyi bazajya baza mu ikipe Rayon Sports ibyo bintu byose nibiramo kabigezweho bagatangira gukora ibyo bintu neza cyangwa se binyuze mu mucyo ku buryo umuntu wese uza bazavuga ngo uyu nguyu byibuza hari ibyo ashobora kuba yaduhereza atari ibyo batari kuvuga ngo ni agomisi ngo uturutse muri Senegal ngo yarabiciye biracika ngo mu myitozo nta mukinnyi ukoraho ibyo bintu byose nibiramuka babashije kubishyira ku ruhande bakabona ayo mafaranga kandi tubona ko ari cyo kintu nyine kirimo kurimita Rayon Sports ya retired ibyo bintu byose umuntu wese ahari aho yicaye umureyo sport wese arabizi neza ko iyo ritaye daramutse abonye amafaranga iyi kipe yakomera kurushaho ariko nanone ngiye nago ndibwitandukanye no kuvuga ngo reka haze mu muntu mushyashya oya uramukeneye se ngiye suwoya suvuga ngo urabona kenewe suvuga ngo ndamukeneye ahubwo tugomba kurebereza umuhande zombi nanone nitwite kuri ritaye gusa ngo tuvuge ngo ritaye reka gumana ikipe nanone tugomba kureba ese yaramutse haje undi muntu ariko duregeye impungenge nagira icyo nahereyeho ubundi bwaryari twabonye umuntu hano mu Rwanda ukorera mugenzi we bavuga kumukora mu ngata agakomerezaho arageze nyine nicyo kibazo gikomeye ushobora kuza uwo ngo bavuga bati rekaze twese dutekereza ko ajya gukomerezamo agasubira hasi none icyo gihe kindi bazongera gufata bari bamaze imyaka ine nta kibazo cy'imishahara muri Rayon Sports bategura neza urabizi Rayon Sports abakinnyi bagendaga bayicika kubera imishahara kuyirega makontara kuyasinya nta kigenda ariko ubu iyo myaka ine byibuze financial Rayon Sports ihagaze neza nta wuyirega nta mukinnyi atandukanye nayo kubera amadeni none se ubwo ikintu cya kontara nicyo kintu barimo kubaka neza cyane kuko nimba aka kanya tuvuga ngo agomisi na gogo baraje niba deliveringa ariko aka kanya amasezerano yabo ageze ku musozo bagiye gutandukana Rayon Sports nta kibazo kibayeho yego nshuti bakunzi rero mukurikira ibiganiro byacu Scovia Fashion Shop munoneho kugira ngo muyibone uraturuka kuri Rwanda Revenue hari akarenge kanditsemo Scovia Fashion Shop muri Mike ako karenge kari mu ibara ritukura iyo urebye hasi ibara ritukura ribona harimo nimero za telefone wahamagara ako karenge kanditsemo Scovia Fashion ugakurikire karakujyana mu iduka ngo pi kuri wowe ukunda kwambara bya gisirimu kabirwa gana Scovia Fashion House muri Scovia Fashion House urahasanga amashati meza y'abagabo y'ubwoko bwose kandi ya original
tunabafitiye amapantaro ya original kandi akomeye muri Scovia Fashion House. Tunabafitiye imyenda myiza y'abakobwa n'abadamu itandukanye. Scovia Fashion dukora mu nyubako ya Miki, winjira hakorera Rwanda Revenue, ugakurikira akarenge kandi zo Scovia Fashion Shop kakugeza neza aho dukorera. Kuri ubu kandi tufite umwihariko uko dufite atoriye ibadodera amadodo zose mwifuza. Ku bindi bisobanuro uhamagara kuri 0794 248 443 cyangwa se 0785 48 084. Scovia Fashion Shop, style with us. So urumva ni ikintu cyiza cyane. So rero icyo navuga ni cya kintu nyine ndi bwongere nkagarukaho. Umuntu wese uri wifuza kuba yaza muri Rayon Sports nimba mu migabo n'imigambi ye hatarimo gukorera mu byo asanze kubakira ku byo ahasanze, iyo Rayon Sports n'ahantu hamwe yabirimo kugana byaba biri mu ijambo rya leta rivuga ngo ni mutundi muntu iyo Rayon Sports izabigiye burundu. Ariko aha abagabo bose bicaye bifuza Rayon Sports cyangwa se bifuza kwabayobora Rayon Sports byanze bikunze barabona ko ibyo uyu mugabo amaze gukora hari ibyo akwiye kuba yashimirwa aramutse atandukanye nabo. Rero nimba ubibona neza ko hari ibyo uwo muntu ashobora kuba yashimirwa, icyiza ni uko uwo muntu utakabaye umushyira ku ruhande, ahubwo icyiza ni uko uwo muntu wakabaye umugamana mu bugomba kugumana nabo. Yego. Ese reka dufate urugero rutoya. Kubera iki hatabaho ko habaho bodi yubaka Rayon Sports muri ubwo buryo bufaranga bifuza? Sadate, nimba Gacinya, nimba Prosper, nimba abo bose bifuza ko Rayon Sports ikomera, yego, kuki batashyiraho urwego rwabo rushyigikira Rayon Sports ariko rugitandukanyije n'imiyoborere ya Rayon Sports? Ntabwo bishoboka, baba bashaka kuba ishyigikira. Rero nimba aka kanya ahantu tugeze, nimba mugitekereza ko kubaka ibintu cyangwa se kubaka monde ya football ari uko mugomba participation yawe ari uko ugomba guhera ruhande ukamenya ngo umukinnyi waje ngo namugizemo uruhare, umutoza waje uvugira ikipe n'ingi umuzi, buri kantu kose kwifuza ko ako kantu kose ukarebaho cyangwa se kakunyura mu biganza na nari muzigera wubaka ikintu gikomeye. Niyo mpamvu aya makipe yacu yose amakipe atarubaka ibyo bintu nta hantu na hamwe ashobora kuba yagera. Akaya nyine niyo mpamvu turimo kubona saga ya Kiyovu Sport na Juvenal. Ibyo nuko mudafite uburyo buhamenye mwubatse ibintu byanyu bigomba kunyura mu mucyo. Ariko akanya nimba umugabo aje byibuza akagerageza, kuko yaragerageje pe. Iyi Rayon Sports aho yayisanze abantu bose barabizi kugera ku rwego nyine bajya guhururiza leta. Rero nibihangane bareke gusenya Rayon Sports y'Abanyarwanda, kuko Abanyarwanda bose icyo bifuza ni igikombe. Ntabwo bifuza ko hari ibyahinduka muri iyo Rayon Sports itade amaze kubaka. Igihari cyo ni uko buri munyarwanda arifuza ko iyo Rayon Sports ihari yakongerwamo igikombe. Igikombe rero cyakongerwamo gute? Ni uko mwashyira hamwe mukungikanya izo mbaraga zanyu, aho kugira ngo dukomeze kugira ishyamba rimaze imyaka 10 na 20 nta kintu na kimwe birimo kugeza kuri ekipe ritanga. Yego. Aho hari n'abandi bavuga bati retarde ibyo ashoboye twarabibonye, ashobora kuba umuyobozi mwiza muri komite, yego, ariko akazana perezida utwara ibikombe, kuko aravuga ati twabiryanaga, ni nko kuvuga ngo turya ibiryo tukabirya tubitamo amarira ariko tukabirya, kuko kera batwaraga ibikombe wenda mu kimo kavuyo urumva n'izo rwasira zose ariko bakabitwara. Abo nabo ndabumva bakanavuga bati Jean Fidel rwose turakubaha, tubona ibintu cyo kuyobora kizi atari kwaje nka perezida, yego, uduye ibikombe hanyuma wowe ukajya nko mu bodi rwose ukajyamo ukajya utanga n'ibitekerezo uhagumye, nabyo byaba ari ikintu cyiza. Urabona byakunda, urumva ibyo byose nyine bo ubwabo nibo bagomba kubitekerezaho. Kuko retadi umwaproshe kugeza akanya bitewe n'imvune amaze gushyiramo, byanze bikunze nabo byamusaba umwanya kugira ngo abitekereze ibyo. Ariko nanone abifuza kuba bazamo bifuje kuba bamufasha koko, bagashyira ku meza icyo kiganiro, apana kuvuga ngo ngiye ndashaka kwiyamamariza umwanya wo kuba perezida wa Rayon Sports ngo mangane na retadi turebe uzatsinda. Muramutse mushyize ku meza ikiganiro kivuga ngo ese njyewe nabyitaka nk'umushyikirano, yego, turamutse duhurije hamwe ntago twahangara aya makipe yandi yose, kandi koko muramutse muhurije hamwe mwayahangara.
uko nimba burumwe yarakozemo akagira igikomba twara ibaze nyine izo mbaraga zose umwe azikuyobora neza undazi kuyikomba bitwara ibyo byose mu biburijamo ko niyo mpamvu nkaka kanya reka tujye reka mbarezo ugere kuri FC Barcelona no buryo yubakitsemo ikipe FC Barcelona kugira ngo ikomere cyangwa se kugira ngo igere urwego igeraho nuko ifite umuyobozi mwiza witwa Laporta kugira ngo Joan Laporta nawe agere ku rwego rw'uko ikipe FC Barcelona imugira mwiza nawe akagira mwiza nuko agire izo mpande zose zimufasha nuko afite Deco nka sporting director nuko afite Mathieu Ormenyi nka nkubafasha nyine mu bya technique byose akagira ushinzwe finance akagira abashinzwe academic ibyo byose izo mpande kuzishyiramo abantu banyabo bakwiye ariko nanone ukaba ufite umuntu nka Joan Laporta uvuga ngo nubwo ikipe iri mu matsi nta bushobozi ifite ariko mfite uburyo kingomba guhiga hirya no hino nkagira uburyo kimpuza ibyo bintu hanyuma izo mpande zabo zindi zose kuko zirimo gukora ibintu byabo byiza cyangwa se barimo kubikora neza ninongeramo ubu mafia bwanjye nkagira deal mbasha kubakinira byanze bikunze dukiya nzazana tuzungikanya na bya bintu barimo gukora byiza bitanga umusaruro akanya rero nimba na Rayon Sport muramutse mugize icyo gitekerezo mukavuga ngo dufite umuvugizi mwiza yanyuze mu itangazamakuru azi uburyo kibitwarwamo Ngabo Robin naguma n'icyo kintu dufite tugiye kubaka ekipe ya scout ariko iyi ekipe ya scout kuko haba hakeneyemo amafaranga n'ibiki mu bantu bifuza ko badufasha muvunyi Paul ibyo bintu wabishobora reka tukugire umwe mu bapariti bayoboye abashinzwe scout ibyo bintu ubigurikirana n'ikipe kuko hamunaka nuko kuba umuntu afite amafaranga urayafite ibyo bintu ubifashe ubikurikiranire ikipe ya Rayon Sport hanyuma mu buryo buri marketing cyangwa se mu buryo bwa finance nyine bwinjiza amafaranga mu buryo bwo gucuruza retayadi urabyumva neza ibyo bintu bigumane hanyuma mu buryo bw'imibanire y'abafana abakinnyi buryo babanye na rubanda Bwana Sadate reka tuguhereze inshingano abanyarwanda ko bavuze ngo nta mihanga biri mu nkoni mwese nyine n'icyari oyana ibyo ngibyo ni umugani usanzwe ariko nanone hari ukuba ikipe ari umuryango kuruta uko yabaye ikipe hari ukuba abo bantu bose baramutse bahurije hamwe Rayon Sport bakayireba nk'ikintu kinini bakakwireba nk'akarima kamwe byatanga umusaruro kuko izo departements zose tuvuze zose zibaho hari na nyinshi rwose ziba ikibazo se urabona byakunda urwo rugero utanze n'aba bantu ushyizemo urabona byakunda icyo kintu rero igihe cyose kitarabasha gukunda mwibagirwe iyo Rayon Sport mwifuza ko yabayo mwibagirwe iyo Rayon Sport yaza guhangana na APR yego kubera ko umuntu wese mwazana nta muntu n'umwe mwazana ngo amarimo imyaka 10 ntago bibaho cyetse iyo myaka 10 murifuza ko muvunyi azana ayo mafaranga agashyiramo ngatwara igikombe cya shampiyona ariko saramutse azana ayo mafaranga agashyiramo imyaka 2-3 bikanga agahomba azifuza gukomeza cyangwa azifuza kuvamo kugira ngo areke gukomeza gukira amafaranga so rero ibyo byose rero murabizi ko uwaza wese ari ukuvuga ngo ndaje gushyira amafaranga ntwara ibikombe igihe cyose bitakunda azasiga ekipa agende ariko muramutse mushyizeho uburyo bw'imiyoborere buhamye burambye niyo yagenda undi wese uzaza muri ubwo buryo burambye ntago abantu bose ntago umwe babiri batatu bane bizanga byanze bikunze umwe azaza byange ariko ubundi azaza bikunde kubera iki mwashyizeho uburyo burambye ariko noneho nimba hariho umwe uvuga ngo reka nze nshoremo amafaranga yego niyo mpamvu ari buze akagura abakinnyi batandukanye abakinnyi benshi batandukanye ariko nibadatanga umusaruro nyine akifuza kuba yagenda wa muntu uzaza azavuga ati abangaba ubwo batamuhaye umusaruro nanjye nta musaruro bampereza azifuza gutandukana nabo byanze bikunze ntago hazaburamo ibimugonga ari byo bisenya ayandi makipe yose atandukanye nabyo kandi nabo biri mu bimwe mu bibazo bari bafite ariko akanya bamaze kubereza umurongo urambye so icyo navuga rero igihe cyose baturumva ko gufatanya bishoboka cyangwa se gufatanya byagira icyo bibyungura ikipe kurusha uko umwe yabyikorera nta na rimwe bazigira bagera ku musaruro nimba batifuza gufatanya byaruta bakayekera retayadi kubera ko turimo kubona ko byibuza igiye gutangira kongera amafaranga aba baterankunga bazaza uko imyaka igenda yongera babona ayo mafaranga niko ibintu bizagenda birutaho kuba byiza kuruta uko umwe yaza agakora ibye n'undi akaza kifuza kuba yakora ibye so igihari nuko nimba batifuza gufasha retayadi barekera ikipe retayadi yego icyanyuma aricyo ngira ngo dusorezeho RGB ni urwego rusa nkaho Rayon Sport muri iyi minsi isa nk'iyegamiyeho ariko ntago Rayon Sport aho ari ya rubanda rwigenga RGB ivuze ati nyuma y'uko tubonye mu myaka 4 ibintu bitengamaye bigiye mu buryo tuyishubije uko yahoze turabarekeye
urabona nta urabona Rayon Sports cyo giye kugira ngo urwa rwego ruvuga ruti none musubirane ikipe yanyu muyobore nanone uko mubyumva turana byatereye cyangwa nubundi urabona kubera ibintu biri kugenda bivugwa RGB nubundi ari ngombwa kuba yagumye kuba ihagaze kuri Rayon Sports kugeza akanya kugeza akanya bitewe na nasagaze hari zo kwiyamamaza ibiki byose byaba ari byiza ko yabigumanye iyo ekipe kabafana zavuga ati ni wowe igihari nyine igihari umufana nyine we kubera ko afite na afite ibyo byifuzo buriya umufana nyine kwa yifuza abayumva nyine ibintu byose byagenduka byifuza ya nibyo kugira ngo nyine bya byifuzo bye bigerweho ariko nanone hari nyine hari yindi hari indi pata batazi nyine atazi ukikorwa atazi nuko ibaho ufase bira ibintu bya 2020 hari wakongera kubyumva nta wabikunda wa mugabe wazatereme so rero nimba kaganya mwifuza ko habaha amatora deka ayo matora noneho ajye kumugaragara cyangwa se akorwe nyine mu buryo bunyuze mu mucyo ariko ibyo bifashijwemo na rwa rwego hanyuma niba mara kubona umuyobozi bakabona koko nimba uwo muyobozi nyine abayobore abari bakamutora bishimuye uwo muyobozi hanyuma urwo rwego ruzabarekera iyo ekipe koko umuyobozi naba yamaze kuboneka byibuze agiye gufata iyo manda y'imyaka 4 cyangwa 5 cyangwa ingahe yose bazamuhereza akaba afite ubwo bushobozi nyine bamaze kumuhereza abari bamaze kumwizera icyo gihe urwego rwavuga ati noneho reka tuvemo turebe uburyo nyine akoramo ibyo bintu bye ariko akanya igihe bikiri mu kavuyo simpamya ko cyaba igihe cyiza cyo kurekura iyo ekipe cyangwa se kurekura ngo ibintu byose babikore mu buryo bwabo yego okay aha nuko rero cyari ikiganiro kigufi kuri Rayon Sports tuzagira umwanya wo kuzagenda nzanye nyine biro ntuhari n'inzanya nk'ibifashisha nacyo Murakoze cyane cya kiganiro gito twivugira ku ikipe ya Rayon Sports turabashimiye cyane ibihe byiza